training ni SOLEKTRA iziteguye ariko ku bufatanye na aka practical action mu buzima busanzwe cyangwa ama telefone mu buzima busanzwe nakinumura kuko narangije ntabwo ndaba n'ikintu cyo gukora hakenewe ingufu zituruka ku mirasire y'izuba ugacana ukagira urumuri mu nzu yawe cyangwa se n'ahandi hantu imirasire y'izuba irakenewe cyane kuko ifasha abana mu gusubiramo amasomo yabo ndetse no kuturinda ikizima ikintu itezemo mu mahugurwa natumiwemo ni uko nzabona umusaruro uhagije ndetse aho amashanyarazi atashe kujya turi ku mirasire y'izuba umwami wose ukaba yakwirakwira icyo niteze ni uko icyo nzavanamo niteguye kuzakibyaza umusaruro mu gace mpereyemo niteguye kuzabonamo ubumenyi mu bijyaniranye n'imirasire y'izuba ndetse n'ingufu zitanga ndetse no kumenya kubikora ndetse no gufasha abantu ibyo niteze Zimya habaye ikibazo kandi hano dufite amasaha kwiti breaka yakagombye guhita yikupa habaye ikibazo so biri yatara nago rikora umurimo nk'uwasa kwiti breaka ago rikora umurimo nk'uwa pilot lamp no kuvuga ngo ni itara ritwereka ko ikintu system yacu iri gukora neza ikintu visite ibashije kumfasha cya mbere ni ukubona solar panel cyangwa ama PV yesitaye ari menshi akabasha gutanga umuriro ahantu henshi ikindi mbashije kubona ni street light zo ku mihanda ntabwo njye nari nzi ukuntu zikora ariko kubera iyi visite mbashije kubibona ikindi ni uko mbashije kwiyungura ubumenyi cyane ku bigendanye na PV birenze ku byo nari nzi muri trip nakoze ikintu yamfashije nabashe kwiga ubwirinzi uburyo nakwirinda uyu mwuga dukora ubamo impanuka nyinshi ariko biba bisaba nyine kwirinda rero namenye uburyo nakwirinda ibikenewe kugira nirinde ngomba kuba nambaye inkweto nambaye gloves nambaye safety helmet kandi ndaza impanuka zitateguwe ngakora ibintu nziko bifite umutekano byakobwa bakunze kutigira icyizere mu bijyanye byo kwesitara cyangwa gukora ibindi ariko ni ibintu byoroheje cyane kuko ikintu gishatse nyine uragikora kandi ukagikora ugikunze ni ibintu byiza cyane practical action yangiriye icyizere ifitanyije na SOLEKTRA yarakoze cyane kuko nayigiye byinshi bitandukanye nko kuba umuntu yacana kandi wenda hari igiho cyangwa se nta zuba riri kuva kandi agakoresha umurasire w'izuba usanze ari ibintu byiza ndetse bifite akamaro bitari ku bantu bo mu giturage cyane cyangwa se badasanzwe bafite umuriro w'amashanyarazi ahubwo n'abawufite kuko ugira ingaruka nk'iya kuba ku buryo utateza impanuka si ngombwa ko abantu bawugira ari abatawufite cyangwa se abo mu cyaro gusa ahubwo n'abasanzwe bafite ubusanzwe w'amashanyarazi bawugira kuko uhendutse uri ku giciro gito ugereranije n'uw'amashanyarazi ndetse ukaba wabunganira mu gihe gitandukanye n'igihe n'uw'amashanyarazi yavuze
Mwarakoze cyane kuba mwarabonetse. Yaraho mugomba gucisha umutuku na mugomba gucisha umukara. AC tubanye muri PC dukoresheje izo power plots uko ari umunane tukashobora gusatisfeza abaturage 40. Iyi circuit twakoze ushobora no kuyapika ahantu hafite ibyumba bibiri, rumi ifite ibyumba bibiri. Niyo dushaka twari gukora kuburyo nawe ufite imiryango itatu, ahantu uzi imizi atatu nabyo twabikora. Ubwo bumenyi baraduhaye nabyo twabikora rwose. Aho yava hose ku isi solar home system bayishe bayitera. Ugomba kugira imyitwarire n'indangagaciro z'umuntu nyine. Mwebwe rero ndabibashimira. Aramya yababwiye namwe ko aho muri bose mugomba kwitwara neza mukaba itangabyo mukereka naho mugiye kwari kintu cyahindutse. Nsanzwe n'uko mwitwara neza ariko ntibizahinduka. Ibikoresho babahaye ukabyambarira igihe cyarangira mukabizinga mukabisuza muri ya bagi yabigenewe. Ndashimira Alain, ndashimira Practical Action n'umuyobozi wayo bagerageje guhuza izo mbaraga kugira ngo muwe muri hano. Ndashimiye Practical Action Solektra ufatanye ibikorwa mwiza watekereje ko hejuru yo gutanga biriya bikoresho mwabonye kiri n'ubumenyi bwo gukoresha kugira ngo impanuka zirindwe ibikorwa hose. Turashimira kandi namwe abanyeshuri mwafashe umwanya wanyu kwitabira mukagaragaza inyota yo kongera ubumenyi kandi ikiruseho ubumenyi ngiro ibintu bizabasha mu buzima. Namwe ndabona iminsi yose mumaze initiative zose yaba Practical Action yashyizemo, Selectra yashyizemo, ikigo cyashyizemo kugira ngo mubeho neza mubashe no kugira ubumenyi bizabipfuye ubusa. Yewe icyo mbijeje ni uko ahazaba hari opportunity tuzajyanamo inshuro nyinshi nza mu nkambi. Ndashimira cyane ukuntu mwadufashije twigira aha ngaha, mwaratubaniye neza, mwadufashije kubaho tubera ababyeyi. Ikindi nk'abakobwa turabashimira cyane kuba mwaratugirira icyizere mukumva ko ibyo abahungu bakora natwe twabikora, kandi icyizere cyanyu ntabwo cyapfuye ubusa, ibyo mwatwifuzagaho twarabikoze. Aya mahugurwa ya Selectra dushoje kinagiye kumfasha. Tugiye gukora koperative, none iyo koperative nk'abatekinisiye mu nkambi tube dufite site izwi tuvuga ati aha hantu birazwi ko ari abatekinisiye, none tube twakwihangira imirimo n'ibindi. Ikintu cya mbere nakuye muri amahugurwa nari niteze kubona, ntabwo numvaga ko icyumweru kimwe nzaba hari icyo maze kumenya, kuko nabonaga ari igihe gito cyane, ariko ubu ngubu ibyo nifuzaga kumenya byose ku bigendanye no kwesitara narabimenye.
batwigishije uburyo dushobora kuba twafata umuriro w'izuba tukaba twababyazamo umuriro w'amashanyarazi ku buryo twabasha kuba twafata umuriro w'izuba tukaba twawukoreshamo ibintu bigendanye no kwestara umuriro ibikoresho bijyanye bifite ingufu nyine nk'iz'amashanyarazi bakagombye kugukoresha. Nyuma y'aya mahugurwa, ikintu cya mbere amahugurwa nabonye azadufasha kugira mfasha kwibeshaho mu buzima bw'ejo n'ejo bundi. Turashimira cyane imishinga yadufashije kugira ngo tugere hano muri iki kigo tubashe no gukora izi training, harimo SOLEKTRA nyirizina yaziteguye, akaba na Practical Action n'ikigo cy'amashuri cya Kavumu, nacyo turagishimira cyane ko cyadufashije.